intege wumva ugiye gukuraho amaso cyangwa ikibazo urimo kigiye kuruta imbaraga z'umutima zo gukomeza ngo uje imbere, ukomeze urebe imbere aho ugana, wasanga neza uwo munsi ari wari wegereje intsinzi yawe. Nicyo tugiye kuvugaho ngo ntucike intege. Karibu cyane. Urakoze tata Eric. Uyu munsi dufite iyo topic yo kuvuga ngo tucike intege cyangwa don't give up. Tugacika intege. Aho rero turaza kugenda tujamwo twinjiramo imbere, tuzi kwifashisha ingero z'abantu babiri bo twahisemo uyu munsi kugira ngo twinspire abantu cyangwa tubabwire ngo ujya munsi cyangwa kijya gihe uje uvuga ngo ngiye kubireka, ushobora gusanga ari umunsi wegereye amahirwe yawe. Gucika intege wenda wenda mbere yuko tuja mu kiganiro deep, gucika intege ni igihe wenda uri gukora ikintu runaka hanyuma ugahuramo na challenge. Ya challenge iyo igutsinze, decision ufata nyuma yo gutsindwa na challenge niyo ahanini bimwe ivuga gucika intege cyangwa kuba umunyembaraga. Ubisobanura neza kugaruka. Noneho ku gucika intege rero ni decision iba yafashwe nyuma y'igihe uri gukora ikintu kikagucalenginga. Rero wowe wicitse intege, tuvuga uri kwiga ufite purpose yo kuba umudokiteri, urize wenda ugeze no muri kaminuza ukabona ibintu biri gukomera, ama assignment karagutsinda. Iyo uvuze ati ibintu nikatari byanje ndaritse, ucitse intege. Ariko iyo uvuze ati ahubwo reka mpindure strategy yo kwiga, niba nigaga 3 reka nshyireho 5, aho ngaho ubutsinze rero. So rero kwashaka ngo tubone gucika intege ni igihe wafashe umwanzuro wo kureka ibintu nyuma y'uko utageze ku byo washakaga, kandi warabitayemo warabitangiye biragucalenginze bitewe nuko wenda wowe reka gucika intege nabyo birakonta bitewe n'icyo uri kurwana nacyo. Iyo ushaka ikintu gikomeye cyangwa kiri hejuru cyangwa gihenze, kiguha challenge ingana n'iriya standard. Iyo uri gushaka 1000 ntibingana n'umuntu uri gushaka 100,000. Rero nuvuga ngo challenge ibingana na how icyo kintu kiri on standard cyangwa gikomeye. So rero gucika intege ni igihe utageze ku byo washakaga hanyuma ukarekeraho, wowe ukahita giving up. Uko rero niko gucika intege nibyo tugiye kuvuga. Reka twongereho kano kantu. Hari igihe ko gucika intege bavugaga kuza cyane uburibwe wenda bubaye nka bwinshi, cyangwa utangiye no kuvuga ngo ubanza binatari ibyanje kuko waruvuze ngo ni iby'abandi, ariko burya nabo bakubwiye tihabura challenge. Uyu munsi rero turaje tuvuge ku buzima bw'abagabo babiri. Reka byore kuwa mbere ni His Excellency wa US yitwa Joe Biden. Musaza uyu Trump yasimbuye. Okay. Zamgenekeye gute umugabo? Umugabo yitwa Joseph Bennett. Joseph Robinette. Murambabarira. Yitwa Joseph Robinette Biden. Yavutse mu 1942 ahantu hitwa Isancraton muri leta ya Pennsylvania muri Amerika mu burasirazuba. Yakuriye mu muryango wahuye n'ibibazo by'ubukungu bikomeye. Se yakoraga imirimo itandukanye, gukanika no n'ubucuruzi buri aho ngaho gusa. Akenshi amafaranga yari make. Uwo ngo yari low class. Yari low class. Barabakene. Barayavuga bakavuga amadolari 276 ku kwezi. Ninjizaga ise ku kwezi muri Amerika. Ubwo ni mu myaka y'1150. Yego.
Joe Biden akiri umwana yakundaga gutotezwa kubera ikibazo cyo kutavuga neza. Yagiraga ikibazo cyongereza bita stuttering. Yaramenaguzaga. Asante. Mwana ndaje kuvuga ijambo kamane nkukwezi. Mama. Yego. Yaramenaguza. Nda kurebera. Kubyo ndashobora kujana nawe uratangiye. Ni ikibazo by the way. Ni ikibazo kandi hariya mu bihugu byateye imbere ni yabaga bullied. Baramubuye. Kandi abana bagiye depression cyane. Yego. Hariya mu bihugu byateye imbere abantu bashobora kugira ngo icyo ni ikintu cyoroshe, yumvaga nyine yo kwihanganira cyangwa abantu bagira ngo biroroshe nyine kubyihanganira, ariko bituma umwana areka kuja mu ishuri. Bishobora gutuma umwana areka kuja mu ishuri. Iyo complex. Yego. Hanyuma rero mu gitondo kimwe ngaza yarakaye, ngo nyina aramubwira ati no, ntabwo ugomba kwakira ibyo bintu ngo wumve ko uko kuba sebura twavuye uko nyine bakubuwinga uko kuva kasanga uko kuntu gusereza ngo wumva ari ibintu nyine ukwiye kwakira. Ngo noneho rero ibyo nabyo byagiye bimufasha. Twihuse ku myaka 29, ariko mbere uko tugera ku myaka 29 yaje kuja mu biruhuko. Yaje kuja mu biruhuko muri Bahamas, ngo ahahurira n'umukobwa wari ugiye kumubera umugore. Aho niwe yahurira fiancé yo muri Mata. Ni wa mbere. Ese wa Biden bandi. Hanyuma Joe Biden yagize kubera ndi twihute cyane tugere ku myaka 29. Joe Biden yari afite umugore n'abana 3. Hanyuma ahaza kubaho accident. Iyo accident itwara umugore we n'umwana w'umukobwa n'umuhererezi. Ngo aravuye kugura igiti cya Christmas. Ndaguha amakuru. Hanyuma icyo gihe nanone ku myaka, ariko ahantu tutavuze neza kuri ya myaka ya ahandi yaragiye mu kiruhuko, ngo nyina w'uwo mukobwa wamubereye umugore ngo yaramubajije wumva ushaka kuzaba iki. Tukavuga uwo wa mbere yavuze ngo ashaka kuzaba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo gihe bitameze neza, bitanafite ishusho. Nyuma rero atangira kugenda aja mu bikorwa bya politike, aho yaje kuja mu ishyaka ry'abademokarate. Ku myaka 29 bamutoreye kuba senateri. Aba ari bwo yapfushije umugore n'umwana. Umunsi bamutoreye nibwo yapfushije umugore n'umwana. Muri icyo gihe gusa yari atararahira, kuko yarahiriye mu bitaro. Ngo ahantu ndi kugenda mbira ngo yatekereje kubireka kubera ko ibintu yari atangiye kumera nk'ahagezeho byaragize nyumva byahise nyine gucika intege. Turi kuvuga nyine don't give up. Kandi twongeye twibutsa abantu ko yari yaragize igitekerezo cyo kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri urwo rugendo rwose atangiye rwo kuba umusenateri atararahira, umugore wiwe arapfa. Ngamare gupfa abana be baja mu bitaro. Aho rero niho yarahiriye mu bitaro. Yarwaje abana be bari bakoze impano. Yego. Ariko hapfa umugore gusa. Hapfa umugore n'undi mwana umuhererezi umukobwa. Nyuma aza gufata umwanzuro wo gukomeza. Yaravuze ati nta mpamvu
birababaje amakuru ni nayo niko kuri kwari nyine umugore wanje n'umwana bapfuye ariko nanone je ndacyahari ndi umusenateri ahitamo kugira gute ahitamo kuja kurahira ngo kugira ngo yubahirize ubuzima bw'umudamu we ahantu yari atuye yagendaga ibirometero urumva senare ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika iba Washington ngo yagendaga ibirometero kugenda gusa ibirometero 168 ni urugendo rutari rugufi kabisa rutari rugufi rutari rugufi noneho kwandi yarahagarariye iyo ako gace ka Delaware niho yine yarahagarariye noneho agomba kuja Washington kugenda no kugaruka mu gitondo na nijoro kugira ngo akomeze bite no kubana yego ni ukuvuga ngo ku itariki ya 3 Mutarama muri 1973 1973 nibwo yarahiye niho twaza tuvuga yarahiye kuba umusenateri akaza agenda urwo rugendo rungana bityo hari akantu nakunze ngo yagendaga urugendo rungana n'amasaha 3 buri munsi buri munsi utwaye abikora mu gihe cy'imyaka 36 yose ubwo ni saa nimwe yarakira yego hoyota saa n'igice hoya ni urugendo rw'amasaha 3 n'uvuga ngo ku mugoroba no mu gitondo buri amasaha 6 kuko yagendaga na gari ya moshi noneho kubera yigeze kugira cya gitekerezo cyo kuva mu njyewe zoba perezida wa Amerika mu 1988 Joe Biden yiyamamarije kuba perezida ku nshuro ya mbere ariko iyamamaza ryiwe ntibyakunze kubera ngo hari bayita discours cyangwa speech ngo yavuze imera nkaho ngo yayikopeye abanyamerika ngo bazareba detail twose noneho nkamera nkaho yayikopeye kubera ko ngo yasaga neza n'iyo umunyapolitiki wundi wo mu Bwongereza neza ahantu yavuze ngo mutazi impamvu ngo ngari we muri famille yose ngo ageze kuri kaminuza biba ngaho abantu bamubwiye ati uvuze gute oya yaragiye arakopia if you want me kakandikanye if you would like me to make it more convenient please yarakopeye yibagirwa gukuramo utuntu tw'abana ubwo noneho abantu bahita bavuga ngo none se umugabo ukopeye amadisikuru ntago ari wega karavuga abandi yego ariko none abanyamerika baratangaje ngo ngo sinzi none ko ari umuntu yabaye n'ikirangirire gutyo ngo bahise ngo bazana ngo n'ikindi kizamini ngo yigeze gukopera ngo mu ishuri ibaze kuba perezida wa Amerika ntibazo ariko arangije arabireka avuga ati ndaje ubwo byahise birangira aho ngaho kuko nyine atagize 2008 yari yagerageje abantu timugaca intege yari imvuga ngo kuba yatekereje kuvuga ngo speech nziza nyikoresha yari yagize neza kandi abantu benshi babaye ubuzima bimeze ko nukuri bwo gukopera ubuzima bw'abandi noneho gukibagirwa gukuragamo iyo izo nani kera umuntu wagaze kopera akahita kopera n'izi uziko bari noneho kutugire no muri society muri community yacu ya uziko hari abantu bari gukopera ruga ye utankoroga bari gukopera ruga utankoroga
abantu kandi ni uwacu ni uzanye sinari navuze ngo uyu munsi ndagenda buke ngende buhoro murabisikunda umwana mwiza ntangakunda ariko aka kantazanye ni gute abantu bari mu kuvuga rugaze yewe no ariko hari umuhungu mwambwiye ngo yara inokumbwira arambwira ngo ibintu by'amandiko turaganira ariko give up tubagira ibintu twagiye noneho arambwira ngo uyu numvishe n'izindi story ndabibonye kuri channel ya Papa Legend Nyamwiza ari kuvuga kuri ya case imwe natwe twavuzeho abantu bagende barebe bavuze iriya case ya Musirimu aravuga ngo ura Musirimu nyine ngo ibintu kuyagaza agira ngo bitari byiza ngo bashitse bakwinjira ngo akabanza akavuga ngo umuhanze muzane akabanza agafata amandiko ngo abanze yumve icyo Imana ivuze ngo akabanza agahereza abantu amazi arimo amandiko abashitsi ngo binjiye mu nzu ngo abanze bamwe ku mandiko aho niko Nyamwiza yavuze umushitsi winjiye mu nzu ngo abanze amwe amandiko noneho ganibuka undi muhungu w'ishitanje yigeze kumbwira ati samandiko iriya ketire idasomeka yewe Imana izitanga tuyigire gute wenda ntitubuze kubijamwo cyane ariko hari ikintu Pawulo yabwiye abakorinto arababwira ngo mwiteraniro aje bamwe ibintu bituma abantu bunguka wewe niba unyandikiye amandiko sinsobanukiwe mwiteraniro ryose hakabura umuntu birasobanura aho ngaho haba habaye n'ikibazo kuko iyo yari message y'uwo munsi ariko se Angelique ndi kwibaza sibyo reka nkubwire sibyo niba hari ikintu Imana iri kukubwira sibyo mu mutwe uzi kwandika neza ururimi twumva kandi kuracumva wakanditse mu kinyamurenge ngo Imana iravuze ibyo n'ibyo mu mwuka mugire gutya na gutya kurabyumvaga ibyo Imana yavuze bwira gutya kora gutya none we kuramubwira reka ngwereke none izo topic ariko ubu none aco twashaka kuvuga never give up uwo Biden nawe yabayeho ubwo buzima niho gakavuye tugaruke yabayeho ubwo buzima nyine arakopera aranakira aracitinga yarakopeye kopera twacavuga Biden twihuse rero Biden yagiye agaragara mu bikorwa byinshi bya politike byo kuvugira muri South Africa hari kwa kimwe mu cyo yavugiye muri South Africa yavugiye abirabura bicwaga ijambo rikomeye cyane yavuze aravuga ati abantu bari gusyonyorwa bari kwangizwa arongera avugira mu gihano cya Darfur noneho nyuma y'igihe cyo gukomeza kuba impuza 2008 arongera aragerageza navuga ngo reka niyamamaza atangiye kwiyamamaza usko kwiyamamaza ngo bizagira amafaranga ngo yari afite amafaranga make campaign iyo puwe abantu bazi kuyumva neza ni umuntu wanyuze muri situation zose ni umuntu wagiye abangamirwa nyine kugera ku kintu ariko nyine akafite bari hari financial hari uburyo bw'amafaranga hari uburyo nyine bw'amakosa ubwo twavugaga bw'amakosa abantu tugira amakosa twese ariko buri gihe tugomba gucika intege nuko kwiyamaza 2008 ngo nanone bimubera imbogamizi agira ikibazo cy'amafaranga no arakantu nakundi buriya nubwo twese dufite imbogamizi ariko tugasuzugura umuntu twegereye ukuri hafi ari uwo ukuri hafi ari uwo gufasha kugera ku ntego yawe niho Obama rero yayisaza aramubwira ngo wewe dufatanyije gatsinda kuko gabari mu shaka rimwe uzoba vice president
turaza yavuye ku busenateri aba vice perezida kandi ngo yagize n'amanota meza ku vice perezida. Izo mbogamizi zose mo hagati umwana nawe aza kwicwa na kanseri. Turagira ngo umwana we mukuru w'imfura yishwe na kanseri ngo harimo z'abanyamerika. Yego, nayo urumva nayo ni ikindi gikomere. Turi kuvuga nyine ubuzima bw'umugabo, ariko wigeze kuvuga rimwe akavuga ngo nzaba perezida wa Amerika, akanyura muri urwo rugendo rumeze gutyo, mu bizazane bimeze bityo, mu mpamvu zumvikana. Hari igihe umuntu agira impamvu yumvikana yo gucika intege, ariko still aravuga ngo reka igitekerezo cyo kuba perezida kirarangira. 2008 bigenze kwa kundi Obama abagiyeho, ubwo ntibikunze nabwo kandi yatangiye kongera kwiyamamaza. Urabizi ko impanda zabaye impande ebyiri za Obama. Hajaho uwitwa Trump. Nyuma ya Trump ubwo tugeze 2020 aravuga ngo Biden avuga ngo ngomba kongera kwiyamamaza, ahinduka perezida. Uwo mugabo Mzee Nyarusaza aciye mu bibazo kandi byinshi kandi bikomeye, ariko aravuga ngo kuva nawe ku myaka yari afite mitoya 29 atangira urugendo rwa politiki cyangwa atorerwa kuba umusenateri, yabaye perezida afite imyaka 81. Wumviye intervale twenga babivugaho Nyarusaza akoje no banaravuye mu gihugu twenga babivugaho, kuko iyo abantu bari gusetinga intego ubundi abantu bitegura iki urugero. Wowe bitekereza gute ubundi uri gusetinga? Urumva ari umuntu avuga ati njye ndashaka kugira kuri kino kintu, hanyuma ugaplaninga ku muntu, wowe ugaplaninga ukavuga ngo jewe keneye kugera kuri kino kintu, ariko cya kintu ushaka kugeraho haba hari inzitizi zishoboka kandi kibabaje cyangwa ugomba kwitegura tubuziza. Yego, nubwo yavugaga ati wenda nzohura n'inzitizi za politiki, wenda amagambo navuze bayagarure n'iki, wenda gutegura iki speech n'iki, ibyo ni byatekerezaga sanzwe nyine bigaragara by'umatekereza. Ariko ntekerezaga ko umwana wazopfa, umugore wa mbere agapfa kandi ari umwe wenda amumotivaga. Yego, motivation iruhande rumwe rwa motivation ukarangira umugore akajana n'umwana, bikomeye. Noneho urumva rero ibyo byose ni ibintu umuntu aba ataratekerezaga cyangwa utanaplaninga, ariko iyo byaje rero mu rugendo yakoraga rwo kugira ngo yaje mu kazi. Urugendo rw'ibirometero n'ubwo urwo rugendo rwose uvuga ngo uzugera mu kazi warusha, ariko ukabikora imyaka 10. Umwaka wa mbere wa around na ku munsi wa mbere rotorera umwaka ukazumera nk'umunsi, umunsi wa mbere wa kabiri ukwezi kugashira, abira agashira, umwaka ugashira, ukongera gutyo imyaka 10 igashira. Ibyo bigaragaza ko urumva yabikoze afite 29 kugera afite imyaka 36 uko batubwiye. Ibyo bigaragaza patient ikomeye. So niyo mpamvu nyine twavuze tuti twese tuba dufite nyine ya target ushaka kuba kumva, ariko challenge ufite uyu munsi cyangwa ikintu ufite uyu munsi twifuza ko kiza kukubera kuvuga ngo uraretse. Wenda hari igihe challenge iza ugashakisha ukuntu nyine nabitekereze gutangira urugendo rwo kuba umusenateri ufite imyaka ubu nonaga twebwe tunazi ko tuzanageza, ariko abazungu barakomeye imyaka 80 muri community yacu, umusaza w'imyaka 80 dufite benshi no kugenda n'ikibazo. Imyaka
81 barimo gushitsa 30 barabaye kera abasaza umuntu w'imyaka 30-40 kuzamurwa kugenda ariko ibaze ko Biden ku myaka ye 80 yari agifite capacity muri Amerika kandi bapfa kubayobora udafite capacity yari agifite capacity yo kuyobora yego igihugu cyamugiriye icyizere baranamutora yari agifite capacity yo kuyobora abantu ari mu myaka 80 aribyo tubwira abantu kwita ku buzima bwabo kubera ko umuntu aba akwiriye kwita ku buzima bwe kuko sometimes hari igihe usanga intego zawe zitinze bijanye nuko wewe wabwira nibeshemwa baratubabarira yari afite 78 imyaka ibiri sa 78 ni wumva ari imyaka ibiri yibeshe 78 ejo umuntu 80 birakungana kuri kurusha imyaka ibiri n'ubundi ariko yego none uwo ni umwe ni ukuvuga ngo icyo twashakaga kuvugaho ntawe bitegura ko azohura ariko uwundi muntu yari akwiye gutegura kuko azohura n'ibintu runaka ngo wenda ngabyitegure ariko challenge zo nkuko babivuze zo zihari undi mugabo dushaka kuvugaho kugira ngo wenda tuze no kugera ku musozo ni umugabo witwa Steve Harvey harya uramuzi wowe? Ndamuzi Steve Harvey ndamuzi abantu batamuzi ni umugabo ukunda kugira show agira show nyinshi kuri show z'ama couples show z'abana batoya imyaka mitoya umugabo w'umunyamerika w'umwirabura ugira ngo uruhara akagira akantu keza cyane nshaka kuzogira kitwa kavuki ka mustache agira akantu ka mustache ni umugabo w'umwirabura uzi kuganiriza abana cyane nabonye abishobora cyane yego nuko ngo batamuzi kabisa uwo mugabo rero agira ahantu ngo kwizera kumurika mu mwijima agira iyo topic so turamuhera here sasa ni umugabo wagize gahunda yo kuba yumva ashaka kuba umukomedi ni umugabo wavutse ku itariki 17 z'ukwezi kwa mbere 1957 avukira ahantu hita Welch, West Virginia, US. Kumva ubundi amazina ye yitwa Broderick Stephen Harvey. Umukomediye akaba umuhost kuri televiziyo na radio, akaba actor, aba-actor nabo bita abakinnyi b'amafilme, akaba umwanditsi, akaba umuproducer, akaba umugabo umwe wagurishije cyane ibitabo. Oya ni ukuvuga ngo igitabo cyake mu kinyamakuru cyitwa New York Times ni the best, yagurishije cyane. Rero akaba yarakuze yumva ashaka kuba umukomedian, ariko ngo icyo gihe tibyajyaga komedian ntiyagiraga gute amafaranga yari ifite. Bivuga hari ukuntu abantu tuba dufite nyine ikintu kandi ukumva ufite iyo passion, ariko mu by'ukuri ukabona iyo nta mugati urimo. Twibutsa yewe ikintu cyose kirimo umugati kiza kigora. Niyo bari passion, niyo bari ikintu ukunze, iyo kitari kuzana umugati, niyo bari mutoya kiza kigira umuntu agacika intege. Noneho bavuga yuko umva yakuriye aho mu karanku gace ka Welch, West Virginia. Noneho mbere yuko famiye ija kuba mu habita Cleveland, Ohio. Yakoze akazi kenshi ya insurance y'abantu, abantu
bagenda nyine urabona ushobora kuba ufite nka kampani igira insurance noneho ukavuga uti reka ushaka abantu nyine bagenda batanga nyine izo ntuzi ukagenda ugashaka aba client yego ariko noneho yigeze no kugerageza boxing kugira ngo umve ukuntu ibintu babigomba gutanga umunyafurika ndakurahi ikipe ni umunyafurika wala kandi ibyo bintu byo wewe uje muri comedy ukagaruka mu utera amakofi tubashakisha yego uwo ni umupapa rero turi kuvuga imyaka ye yakomeje agerageza kuba umuntu wa comedy biranga pe kandi icyo gihe hari abantu benshi bari bahari comedy yaryaga cyane ni umugabo washatse yagize divorce nyinshi wenda sizo cyane tuza kuvuga ariko ni umugabo wabaye homeless ni umuntu udafite harara yaraga mu modoka y'imyaka 3 yaraye mu modoka y'imyaka 3 iyo modoka homeless bade muri Amerika ni kaho habaho homeless kuruta muri Afrika ariko ahubwo ni umusitari wese usanga yarabayeho mu homeless inzu zihari hari ikintu noneho bavuga cyitwa magigs ari mu bantu batunzwe n'ibiraka bitari akazi kari tudiro bita magigs ubwo rero mu kinyejana cya ubwo muri za 80 reka tuvuge hagati muri za 80 nibwo uyu mugabo yatangiye noneho kugira komedi nyine itangiye nko kugaragaramo ukuntu noneho aza gufata izina muri 90 abantu batangira kumwumva muri 90 impamvu turi kugaruka ku myaka cyane abantu bumve igihe ibintu kugira ngo ikintu gikunde imyaka ntabwo ari mu gitondo bavyuka muvuge ngo ukuri attention y'abantu noneho aho ya performinze mu ntuza yitwa Apollo mu nzu yo kumurikiramo yitwa Apollo atangiye gukina amafilme yatangiye gukorana n'abagabo bitwa ba Cedric the Entertainer Diero Hafri sasa yeye usomaje indi yitwa Bernie Mac ibintu nk'ibyo ngibyo turi kugenda tuza noneho yatangiye ikiganiro muri 1996 kugeza mu 2002 nibwo yatangiye guhostinga noneho agira icyo kiganiro cyitwaga The Steve Harvey Show ubu ngubu yarafite ubu ngubu agira ikindi kiganiro 2012 cyitwa Steve Harvey Talk Show Daytime urumva iyo myaka yose igenda inyuramwo niko umuntu ari kugerageza ubu ngubu afite ikiganiro kindi byandi bavuga twatangiye uvuga agira ibiganiro byitwa game shows cyangwa reality cyitwa Family Fed Celebrity Family Fed abatumira abantu bose bakakora ibiganiro mu buryo butandukanye ahatumira ikindi cyitwa Family Fed Africa ni umugabo umaze kugira gutemaza ugafata muri makeya turi kubwira abantu ngo be gucika intege ariko abantu twifashishije twashaka kubereka urugendo bagiye bakora kugira ngo bave ahantu bari n'aho bageze kugira ngo tuze kuvuga ngo iyo habayeho kugira intego abantu bakwiye kwitegura challenge cyane iyo challenge rero abantu bakwiye kumva ko batagomba kubabuza icyo bashaka tuvuge urugero umudirector ubu nyine nta bikoresho cyangwa wenda abantu ntazi nyuragira nase ubura biretse gute kandi ari bugitangira ariko kandi aricyo kintu wumva ushaka kubamo tuvuge uri umucuruzi ushaka kuzaba umucuruzi ukomeye
none se wobireka gute kandi bitangira kuri wewe, bitangira ugira abantu ufite urugero rwose gutanga kuvuga ngo urashaka kuba umudokiteri, none se ubiretse gute kandi ubwo noneho tuvuze amafaranga basigaye bahagaze ubu ngubu muri iyi myaka, bahagaze amabiliyoni y'ama US dollars, yandi bita net worth, agaciro baba bahagaze, imitungo ibiki byose, ni abantu bafite amafaranga ameze neza. Uvuga ngo rero tureke n'indwara ziri kuguma kuba nyinshi, indwara gucika intege bibaho, yego, kandi rwose nyine niko ubuzima bwubatse, niko isi imeze, ariko ntiba bigomba gukuraho. Hari akantu keza wavuze, uravuga uti icyo cyifuzo ufite, ako kantu uko ukuntu ushaka kumera, burya imbogamizi uhura nazo niyo cost, iyo ushoboye kuzirenga ugakomeza imbere aba ari heza. Bose ntugacike intege, ntabwo kandi never give up, ntabwo iza gusa ku bintu biri financial, spiritually. Niba uvuze ngo usome ibiri birangira, wicika intego ugeze muri Matayo, uruka muzashu, ibintu byose bibamo gucika intege. Wowe intego yari yose, niba wenda ufite byibushe ku rwego rwa obesity, bakagutegeka gukora exercise regularly, iyo nayo ni kimwe mu ngero zo kudacika intege. Ntibyoroshe utakaza ibiro 50 n'ingahe, ibyo bintu byose habamo gucika intege, habamo ku never give up, ntuka giving up utaragera ku kintu cyawe. Yego, wahindura strategy z'ibyo uri gukora, niba ino strategy yanjye hindura aje muha, ariko ubwere ku gisubizo cy'ibyo ushaka. Icyo nicyo twavuga muri make. Mugerageze ntugacike intege, kuko iyo ibintu bitaye mu nzira, ubu icyambere wataye umwanya, biratwa no kutabitangira. Cya kabiri nyine nta kintu uba ugeze mu buzima, n'ibindi bizaza bikunaniye, kubera ko muri ho habamo ikintu cyo kutagira ishaka ryo kuvuga ngo muri we nta kwiyemeza ugira, nta final results ugira mu buzima. Nuvuga ngo wowe gusa beginning, ariko ntugira conclusion, cyangwa tuzugera ku ntego zawe. So wenda tudatwaye umwanya n'amasaha yagiye, ijambo rimwe, tugacika intege. Iyo byakomeye bikakugeza kuri level byagukomeranyemo, uba watangiye ku experiencinga how high this thing can go. Ntabwo ari ukuvuga ngo biba bigiye kunanira, oya, ni ukukwereka ko iki kintu kigutwaye ku ruhe rwego, nyine ukamenya ngo uri nukeneye kugusha inama rega yavuga ati se ikintu kigezeho gute, ukaba mubwira tuzagera kuri no point nimere gute, kuko wayigezeho. Nta stage nimwe wasimbutse kandi ugera ku isubizo. So guys, katubashimire, niba icyo mwiza yongeraho turano kubashimira, katubashimire rwose. Ibiganiro byacu nibyo kumutiva abantu, nibyo kwankuraje abantu kugira ngo bagere ku ntego zabo n'ibyo bifuza. Rero turabashimira, mukomeza kudukurikirana 5 kuri 5, hanyuma ibiganiro byacu nakagaruka, Imana ibamugisha.